uzajye nk'ahantu bapfushije urebe buri ushobora gusanga nyiri umuntu ameze atyo yatuje yiyakiriye inkonkobotsi igaturuka hirya ikabira ikabira urumva ikabira mana nyagasani ikira byanga ko ikari nge nanakubonye n'ukuri ko imana ko kanya twahita dushwana ntabwo narakaye gusa oya ntabwo narakaye ariko biterwa nibyo muri kuvuga sibyo nzi nangiye kuvuga ngo mfite abana banaba umuhungu n'umukobwa papa wabo akora iki bigenze gute ubize ute ko muri kumwe ayo mahirwe yayageze sibyo ayo mahirwe yarayageze wambona nicucikeye nabaye seri ukavuga ngo akura umuntu n'umugome n'ukuri ngiye nk'iryo jambo rirankomeretse kumbwira ngo ngo shimira imana ngo warabyaye ngo ufite abana ngo n'umugabo kuki wumva yuko icyo kintu ari igitangaza cyane kuri njyewe noneho hari n'uwambajije arambaza ngo wambabariye ukambwira mu buriri we n'umugabo uko biba bimeze ndamubwira rero umugabo wanjye ataha ijoro kandi ntabwo yajya kundongora asareba ku isura ikaze mu kiganiro inkuru yanjye ikaze muri Sande Parke Jardin nziza hano mu mujyi wa Kigali ndi kumwe n'uyu muvandimwe wanjye mumaze kumenyera by'umwe kuri kamera za inkuru yanjye ikaze Jennifer Uwamahoro umeze gute se tumeze neza uransikije nonese wese ufunga isura neza ugeze mu kiganiro cyane kubera iki se oya nta kibazo ya Sande Parke ntabwo yaherukaga ntabwo nayiherukagamo ngiye guhinduka inzanga imbere yawe kweri njyewe oya ariko mwagiye mubasereye ubona kubasereye nta kintu bikumarira nkuko njyewe mbwira mu buzima busanzwe sibyo kwigira umusirikare ntunasetsa oya ntabwo nabishobora ntabwo nabishobora n'ukuri ahubwo abantu nahaye ikiraka cyo kunshakira abantu birya byagenze bite oya ndetse ntabwo twabasabye muri komanteri ariko bagiye mwarakoze n'ukuri bagiye bampamagara nuko ari njye wabuze umwanya wo kwiga kwirya ndetse gusetsa njyembe inyuma ya kamera uransekeje urabeshya ahubwo ubwo ufite impamvu yabyo yitwa Jennifer sosere nk'uko ubuntu yifuza by'umwihariko guhahira hanze y'u Rwanda cyane cyane nk'amakampani manini cyane yifuza guhahira hanze y'u Rwanda wagura ibitoya cyangwa ibintu binini cyane byinshi cyangwa bikeya ushobora gutumira iguriro bakabikuzanira hagati y'iminsi 4 na 14 biba bikugezeho ndetse mu buryo bworoshye cyane hamagara ku izo 781 681 681 icyo wifuza gutuma cyose yaba ari imodoka yaba ari moto yaba ari kugeza no kwiherena kabisa uze gutuma ku iguriro biragenda neza Jennifer nta kintu wifuza se gutuma iguriro oya ntacyo ntabwo ndagera kuri urwo rwego ariko mu minsi itanzaye utuma uzatuma ese uvuze ko uri umukene cyane oya nase umukire asa nta mukene usa nawe ampaye kaze umuntu azajya azira isura ye ego ko ndi n'umukene cyane we ntabwo uri umukene oya ntabwo ndi umukene kuko mfite amaboko n'amaguru kandi iyo umuntu afite amaboko n'amaguru isaha n'isaha ashobora kubona icyo akora nicyo gishoro agakira mbese mbwira wese unyikarumana bya hatari kandi nabonaga ufite akantu k'akamwenyu ariko se abantu banshakaho iki erega guseka ntabwo ari ibintu ni ibintu bitungura umuntu ndatekereza neza nta muntu ubyuka mu gitondo ngo yiborose inshuro eshatu atekereza ko ari buseke eshanu sibyo umuntu aseka abimutunguye kimwe n'uko umuntu ashobora kurira abimutunguye bitewe n'ibihe n'aho uri n'aho ugenda njyewe rero ntabwo ndabona ikintu kinsetsa ariko ndakibona mu buzima busanzwe ariko nk'ikiganiro dukora hano kimara iminota 30 cyangwa 40 ndahamya mba ntabwo mba nakabonye ikintu gishobora kunsetsa ntabwo gishoboka kubera iki se njyewe iyo minota 40 mba ntaraseka cyo ko ze hari umunsi nzaza aribyo binzanye ntari buganire uje kudusetsa gusa
Uwabishobora se? Eh cyane ngewe ntama comedy nayakena ariko buryo. Ngewe mbubu nuri umusirikare. Oya? Mhm. Arambeshye. Abantu savuga kuri umusirikare. Aturiya mukore n'umusirikare we. Arafunze isura yarifunze neza. Ariko ntabwo nta abantu benshi bagiye bamwe banyibazaho cyane. Ugasanga umuntu aravuga ati se ubuzima wabayemo wenda buri mu mpamvu ituma udaseka. Ariko ntabwo ubu ntabwo ha muntu uje uvuga ikintu abandi bataravuga. Kubera yuko ibibazo dufite n'abandi barabifite kandi hari abatubanjirije kubigira. Ntabwo rero nibwira yuko ibibazo mfite ari byo byaba mu mpamvu ituma ntaseka. Kuko ntabwo ari buse ninjye munyarwanda ahuye n'ibibazo kurenza abandi. Ntabwo wenda nabyo bifitemo umugabane mutoya ariko ntabwo ariyo mpamvu. Nko kugira ngo wishime uvuga uti ndifuza kugira icyumweru cyiza, ndifuza kugira umunsi mwiza, ubigenze gute? Ukora iki kugira ngo umunsi utaza kwangizwa n'amarangamutima mabi? Oya ntama none se ka nkubaze. Ntabwo uwapfuye buriya aba yapfuye. Ntabwo wamubwira ngo seka. N'umuzima rero afite uburyo yishimamo muri wowe ubona nishimye. Ari gihe njya ntekereza ngo hari igihe umuntu aba afite isura mbi bigatuma ngo buri wese iyo ucecetse abona yuko urakaye cyangwa se utishimye. Ariko umuntu yishima mu buryo butandukanye. Mu buryo butandukanye. Kandi ikigushimisha si cyo kinshimisha. Ni nayo mpamvu tutasekera rimwe. Sibyo? Wowe ushobora guseka kuko ubonye ikigusetsa ariko njyewe muri ayo masaha ntabwo kiba cyakabonetse. Numva rero wishima gute wowe? Ndishimye nose urabona mbabaye. Naje hano mbabaye sugira ngo. Oya sha ni ukuri pe. Ntabwo naje hano mbabaye. Ya. Kuko ubabaye ari mu bitaro, ubabaye ari afite ibindi bibazo bitandukanye. Kandi ntekereza yuko umuntu ntabwo yaza kwicara no kuganira afite ibindi bibazo bikakaye byo bituma ababara. Ntabwo rero mbabaye. Uyu munsi uri muri moto nziza cyane. Cyane. Imana ishimwe pe. Ahubwo icyubahiro ko Jennifer ameze neza. Iminsi yose ariko burya nza hano meze neza. Nukuri pe, umeze neza cyane. Ariko abantu bakavuga ati uyu ni umusirikare wacu. Ntagire umuntu uzongera kumubaza ibintu. Abantu barambaje, abantu banyibazaho cyane. None hari n'uwambajije arambaza ngo wambabariye ukambwira mu buriri we n'umugabo uko biba bimeze. Ndambwira rero umugabo wanjye ataha ijoro. Kandi ntabwo yajya kundongora sareba ku isura. Oya ndameze neza. Abantu bafite amatsiko menshi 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 cyane. Ariko kuba seriye hakubiyemo ibintu byinshi wowe udashobora kumenya. Hakubiyemo gusuzugura ibintu byose. Nkabica amazi. Hari icyo bifasha buri muntu wese agiraho intege ze ziba. Hahandi ushobora kureba ikintu nkagica amazi niba wapfushije. Ndaza ninjire nicare. Apana ibintu byo kuza kukwereka ko mbabaye cyane. Ndababaye cyane agahinda kanyishe urimo urongera gukomeretsa wa muntu. Ahubwo njyewe numva aho kugira ngo umubwire ngo mbihangane. Njyewe numva ari wowe wakwihanganye kuko nawe utegereje ibyawe. Biraho ngaho inyuma. Naho wowe niba yapfushije ubwo wenda zongera gupfusha nyuma y'imyaka itanu ariko wowe ubwo uri karibu. Nibyo. Buriya hari amagambo menshi menshi twebwe dukoresha ukibwira ngo urimo guhumuriza umuntu kandi umurangiza sibyo. Hari nk'abantu benshi bagiye bambwira hari nk'ijambo ijambo abantu bakunda kumbwira ariko ntabwo njyewe ndikunda ku giti cyanjye. Ijambo ryo kumbwira ngo warabyaye ufite umugabo niba nyoko atarakureze nta kibazo rwose sibyo. Ubundi kintu hari umugisha Imana yasutse mu isi iwuha abantu bose nta n'umwe irobanuye sibyo. Kuba narabyaye ntabwo navuye mu bantu igihumbi ngo mbone ayo mahirwe. Iwuha abantu benshi bose. Ntabwo navuye mu bantu igihumbi ngo mbone amahirwe yo kubyara abandi basigare. Ahubwo mu bantu igihumbi havuyemo umuntu umwe aba ari we ubura urubyaro. Hari umugisha twahawe hano ku isi. Umurozi agomba kubona. Umupfumu agomba kubona. Udakunda abana agomba kubona. Umuntu wese agomba kubona sibyo.
ugashaka uturuka mu barozi ukavuga ngo ngiye gushaka umugabo nzabyara umuhungu nzabyara umukobwa ukagenda ubyizeye ubizi neza ko ibyo bintu bizabaho sibyo ntabwo numva impamvu rero abantu benshi bakubwira ati wahuye n'ibibazo ntabwo nazinduka mu gitondo ngo ngende njyanwe no kujya gusenga ko nahawe abana kereka umuntu utarabahawe ni uzi uburemere bwabyo ariko njyewe ndi muri wa mugisha Imana yahaye abantu bose ku isi nta n'umwe irobanuye sibyo abantu bose tugomba gushima Imana uvuga uti ngiye Imana ishimwe ko yabampaye kare ngiye gushima ndashima ku giti cyanjye ntabwo ari wowe iyo ubimbwiye ukambwira ngo Jennifer ngushimire Imana ko yaguhaye umwana n'umugabo uzi ikindi kintu numvamo mita numva ko uri kumbwira yuko Imana yandobanuye muri ba bakobwa 1000 bagiye kwiyamamariza ubumisi hakavamo umukobwa umwe uri kumva neza mita numva ko ari ukushatse kumfata sibyo niba abakobwa 1000 bari hariya hazagomba kuvamo umwe akaba misi uwo ni we ugomba kuvuga ngo Imana yakoze igitangaza sibyo ariko njye umugisha nahawe ni umugisha wasutwe ku isi uri mu gihiriri cy'abantu benshi uhabwa abarozi uhabwa abapfumu uhabwa ariko nanone wagomba uwagomba hari ubwo byashobokaga ko ugira ibyo bibazo huye nabyo ukaba no muri ba bantu bake batabonye umugisha wo kubyara ariko igihe ntawe ubonye winyumvisha uburyo ngomba gushima Imana nshyize amanga icyo ndwanya nacyo niki hari amagambo twebwe dukoresha urumva nkaza nkayakubwira ngo gishime Imana ko wabyaye oya ngo gishime Imana ko abaye njyewe napfushije umwana reka mbyishyireho sibyo napfushije umwana wowe uje umbwira ngo ni Imana yabishatse kuki tabishatse wawe icyo nange ndakibaza kuki tabishatse wawe irakwanga niba ubyuka mu gitondo ugahera mu gitondo usenga ukamara umwaka usenga ubwira Imana uka noneho nanakora n'icya cyangwa mbona niyambariye ipantaro ari ukavuga ngo toka satani sibyo kuki mpfusha umwana ukaza kumbwira ko Imana yabishatse kuki tabishatse wawe kuki tabishatse wawe ari wowe uzindukira mu rusengero mu gitondo cyakare kuki tabishatse wawe Imana yaducanga mujye hari amagambo dukoresha wowe ukibwira ngo urimo urahumuriza umuntu hari icyo uri kumufasha ariko urimo uramwangiza sibyo njyewe nta muntu nabwira ngo Imana niko yabishatse kuki tabishatse wanjye niba njyewe nyize nisobanukiwe ako kantu ntabwo rero njyewe hari amagambo ntakoresha mu marangamutima yanjye njye hari amagambo ntashobora gukoresha shobora no kumenya ngo shobora guhura hariya n'umubyeyi yarabyaye kumubaza ngo warabyaye ntabwo nabikubaza njyewe ushobora kuba haramubyaye agapfa ugasanga kandi ugiye guteza ibindi bibazo mu bwonko bw'umuntu ubonye umuntu yarabyaye ahetse umwana ngo warabyaye none se umwana ahetse n'uwawe n'uwawe hari ibibazo rero usanga utuntu tw'utuntu aho ngaho usanga umuntu akwegereye ukumva agufitiye impuhwe nyinshi kandi arimo arakwangiza ubwonko arimo aragukomeretsa arimo arakubaza ibintu bitagira 12 nawe ubwo abonesha amaso urumva niba usanze bapfushije ukabusanga abantu bateraniye icara wiyumanganye utegereze kujya gushyingura niba avayo niba ufite ibyo 5000 bimufashe mu ntoki ugende abashe kugurira isanduku kuko niba wabashije kubona umuntu yacecetse yatuje yabashije kwiyakira buriya hari amagambo abantu bakubwira bakongera bakagukomeretsa ni ukuri ngiye nk'iryo jambo rirankomeretsa kumbwira ngo ngushimire Imana ngo warabyaye ngo ufite abana ngo n'umugabo none se uwarezwe na se na nyina akagirirwa ubuntu akajya mu ishuri akiga ntabwo afite abo bana ntafite uwo mugabo kuki wumva yuko icyo kintu ari igitangaza cyane kuri njyewe kuki wumva ko ari igitangaza cyane kuki impamvu ikumvisha ko ari igitangaza kandi nawe ufite abana ubyaraniye aho byakabaye atari igitangaza ni handi wakavuze uti njyewe ntabwo mfite cyo ko zo umuntu wabimbwiye ibyo nabyumva ariko banza unyumvishe impamvu wowe unyumvishe uburyo kuba mfite abana mfite umugabo ari igitangaza kigomba kunzindura mu gitondo nkajya mu rusengero kandi nawe warabyaye banza usobanurire impamvu yabyo igitangaza ni iki kandi ufite umugabo n'abana sobanurira nawe warabimbajije nawe warabimbwiye warambwiye ngo Jennifer ngo rwose ngo ihangane ngo ufite abana ngo ufite umugabo nsobanurira rero
nawe ufite umugore ufite n'umwana uzabyara nabandi nabandi uzabyara n'impanga nkizo nabyare ndaziguhaye sibyo ngaho nsobanurira impamvu impamvu nyamukuru wumvaga ishaka kukubwira ngo Jennifer afite abana afite n'umugabo reka mubwire azajye gushima Imana yisobanurire impamvu nayo kubwiye rero no kugira ngo yakire niyakire ko kugira ngo ribe ibibi byakubayeho gusa reba none n'ibyiza ufite bira byiza rero uri kunkangurira nakubwiye ko ntari mu bantu igihumbi bakuwemo bahabwa uwo mugisha urumva ni umugisha rusange Imana yasutse ku isi n'umurozi arabyara n'umupfuma akabyara sibyo nta muntu n'umwe utemerewe kubyara ahubwo ni nayo mpamvu uzasanga wa muntu utabyara agira agahinda karenze kandi gakomeye kubera yuko Imana yamuteranyije mu bantu benshi cyane imwema cya kintu yahaye abandi niho hantu uzasanga umuntu utabyara afite agahinda kuko Imana yamutoranyije mu bantu benshi benshi niba ingisha kuba ari karitsiye ugasangamo umuntu umwe utabyara ni nayo mpamvu kagahinda ke uzakumva aho uzamusanga hose sibyo ariko njyewe ntabwo nshobora kumva uburemere bw'icyo kintu kuko ari ikintu rusange sibyo ntabwo nacyumva nta nubwo nagiha agaciro ngo kinzindure ngo ngende njye imbere y'Imana ngo mbabwire ngo rwose ndi Imana yampaye urubyaro kandi abantu bari mwaho bose nta n'umwe wabuze urubyaro uri kuvuga se kindi abantu batazi icyo si igitangaza icyo ntabwo ari igitangaza igitangaza ariko ni ku muntu wabuze urubyaro nyuma y'imyaka 10 karubu uwo nguwo rwose ryasezerana abapasiteri bavuga uwo nguwo isezerano nanjye ndamubwiye ngo nari hamane none se mbwira ubona umugabo ugashaka ukabyara umwana wa mbere wa kabiri kugeza ku ufite ntabwo wigeze wumva mu mutima wahaje mwishimwe ishimwe ry'uko mbona umugabo ntabwo nigeze musengera mbyara umukobwa se nigeze musengera mbyara umuhungu se nigeze musengera nta kintu na kimwe nta nubwo sinasabye satani sinasabye imana nanjye mbibona gutyo ibindi nobe mbaza ubona biza nese urumva atari imana none se njye nahakanye ko ariyo ahubwo ngiye icyo nahakanye ni uko ari wowe ugomba kunyumvisha ko ngomba kujya gusenga Imana kubera yuko yampaye icyo kintu kandi ubizi neza ko mbese biri mu nshingano z'Imana kugira ngo ibiguhe nese abatabibonye ariko nibo bakeye nibo bagomba kujya gushima cyangwa bakagaya ubu nta muntu uza gukomeretsa njyewe ndamukomeretsa gute se ndamukomeretsa gute avuga ko yagakwiye gushima none se nawe nashyire mu bwenge bwe atekereze wowe urambwiye ngo nyoko ntiyakureze ngo isuko ntiyakureze ngo ariko wagize Imana ngo ubone urubyaro n'umugabo ikintu uri kumbwira kujya gushima wumvise ari nanjye naguhaye urugero abakobwa ni ijana sibyo haragomba kuvamo umwe agatoranywa kuba misi uzatoranywa niwe uzavuga ko igitangaza cy'Imana cyamugezeho ariko njyewe uri kubwira ngo ninjye gushima kuko nabyaye n'abarozi duturanye n'abapfumu duturanye bafite abana tubyumvikaneho kandi ntabwo mu mvugo umuntu avuga kabone niyo waba uvugira imbere ya padiri cyangwa ari padiri na padiri buriya asoma misa karinda yirangiza ntashobora kuba uri uwo yakomerekeje ntabwo iteka n'iteka none se impamvu bakubwira ngo umuntu wariye agahaga ntashobora kumenya ko undi yashonje niki ni ukuvuga ngo ntabwo nanjye hari ibyo nsaba Imana sibyo nkayibwira ngo Mana mpiki kubera ko ntabashije kubibona buri muntu wese rero amenya agaciro k'ikintu kubera ko yakigezemo sibyo ntabwo rero uburyo ntabwo navuze ngo wenda sinashima ndashimana cyane kurenza uko ubitekereza ariko ntabwo nzaza gushima ngo nze kuguruka hano kugira ngo ubibone nakubwenge Imana ikora mu buryo bw'ibanga uburyo yamfashijemo wowe ntabwo ubuze sibyo nta nubwo wanabumenye kubera kubona ko mfite amaboko njya gukora sibyo ndashima nanjye hari ibyo nsaba ariko uburyo umuntu ashobora icyo njyewe nashatse kuvuga ku bantu bagira amagambo bakoresha akomeretsa aho kugira ngo agire iki agire ikintu yubaka ni ukuvuga ngo njyewe iyo mbwiye ngo fata inzira ujye gushimira Imana ko yaguhaye urubyaro sibyo mpita numva yuko niba ntararezwe n'ababyeyi
mitanzana mi ibintu byinshi cyane mita numva ko n'urwo rubyaro rutari runkwiye ahubwo narubonye kubera yuko impuhwe z'Imana kandi ntabwo ari impuhwe ni impuhwe z'Imana ariko ni impuhwe rusange sibyo ni impuhwe z'Imana ariko ni impuhwe rusange uhakana icyo kintu azambabarire mu gihugu hose barura abantu batabyara nasanga bare bageze mu bantu igihumbi mise nibaza wagize ibibazo nawe atuka Imana ko ugira ibyiza ugashima Imana ugira ibyiza mana urakoze kwampamira ibyaro mana urakoze kwampamira mugabo mana urakoze ko mfite abavandimwe uwabibuze byose atuka Imana kuki ibintu bintu wabikoze oya ntabwo reka rero ngo usetegera buriya nubona n'umuntu yagize ibibazo ujye umenya ngo hari ubuhengekero Imana yasize bushobora kumufasha kugira ngo ubuzima bwe bukomeze uri kumva hari ubuhengekero Imana iba yasize mu buryo bwayo bw'ibanga kandi aziranyeho na wa muntu Imana iziranyeho na wa muntu sibyo ushobora kuvuga uti nukuvuga ngo nge nibi bibazo nahuye nabyo wenda n'urugero sibyo nibi bibazo nahuye nabyo ubuhengekero bwanjye fiti nubwo ngubwo nyine uri muvuga ariko ntabwo ari ngombwa kunyumvisha yuko Imana yakoze cyane cyane kugira ngo ubone urubyaro kugira ngo ubone urubyaro kandi ni umugisha uhabwa abatuye isi bose akaba ari nayo mpamvu nagusobanure ngo umuntu uzabona yabuze urubyaro uzamwubahe kandi umwumve kuko yatoranyijwe mu bantu benshi sibyo ararubura aribaza abantu twashakiye rimwe bose barabyaye muri karitsiye ni njye uri mutabyara inkuru zivugwa niwe zivugwa urumva icyo ni igikomere kirenze cyanjye nanjye namwubaha cyangwa se nanamugeraho simpe kuvuga kuko hari amagambo dukoresha wenda n'urugero icyo njye navuze ni amagambo abantu bakoresha birumvika niba iyi saha tuvugane niba ugeze aramo bapfakazi hituba umupfakazi kuko murumuna w'umugabo n'umugore murumuna w'umupfakazi n'umugore w'umugabo sibyo niba ugeze mu mpfakazi hitu hinduka umupfakazi sibyo niba ugeze mu mpfubyi shaka uburyo umutima wawe wakwika kugira ngo ubashe kubana n'aba bantu ushobokana nabo sibyo ariko ntabwo ushobora kumbwira hari amagambo ushobora gusanga abantu erega reka nkubwire uku nambaye niko ngomba kwambara ariko ngiye kwa mabukwe nakwambara igitenge n'iribaya nk'umugore ugomba kwisanisha naho ugiye naho ugiye njyewe mfite amagambo njyewe mfite amagambo nshobora kuvuga bitewe n'ahantu ndi sibyo ese ngeze hehe ese aya magambo arakwiye ko njyewe nyavuga muri aba bantu ese aba bantu bicaye hano simbazi ntabwo banzi aho kugira ngo nze kuvuga ijambo rikomeretse umuntu reka nceceke sibyo wowe uratangiye wicaye mu bagore batanu uratangiye ngo papa kanaka rero ngo ejo yanguriye igitenge ngo papa kanaka rero ngo bimeze gutya na gutya ese nshuti yanjye uzi ko uwo mwicaranye agira umugabo suko ne uzi ko uwo mwicaranye agira urubyaro afite urubyaro wicaye mu bajene bagenzi ba ngo papa mama uzi ko abo bantu muri kumwe bakometswe n'ijambo mama ayo magambo rero amenshi wowe wita umunezero wawe ntabwo ariko uri bugere kuri ba bantu ni nk'uko ushobora gusanga buriya baratubwira ngo abana ngo umwana ngo ni uw'abantu bose woshye ni uw'abantu bose gute umwana ni uwawe wamujyanye kwa muganga niba ugeze kwa muganga kora uko ushoboye kose wa mwana ataza kubangamira abantu bari aho mushyire mu mugongo kuko iyo aza kuba mukuru umuha uburenganzira uba wamwohereje akijyana ariko igihe utamuhaye uburenganzira bwo kugira ngo yijyane nawe kora uko ushoboye kose ya disipurine umwana adafite kora uko ushoboye kose wa mwana ize kumuturukamo niba ubona ari umwana utabasha guha kondisiyo mushyire mu mugongo kugira ngo atambangamira kuko njyewe ibyo bintu byo kuza kumbwira ngo umwana ngo abantu bose baramwishimiye njye no reka reka kujya mu rusengero ugiye gusenga umuntu afite umwana ntabwo yamushyize ku murongo urimo urasenga aragukubita inshyi wamuretse cyangwa ukareka kujya gusenga hari umuntu ugusoresha ngo nutajya gusenga ngo uratanga umusoro suko waretse kujya kubangamira abantu waretse kubangamira abantu sibyo ni ukuri kwa kuri
kwanga kumva urumva ugasanga umuntu ngo ngenda nzajya gusenga nabana ngo nzagirane oya mu maranga mutima yanjye rero no kuba seriye hari ibintu buriya ntajya nkoresha sibyo wowe ubona yuko ndumusaza ako Jennifer uyu munsi warakaye njewe oya narakajwe n'iki kimbwire nacyo urakesobanurira ntabwo narakaye gusa oya ntabwo narakaye ariko biterwa nibyo muri kuvuga sibyo ibyo turi kuvuga na magambo abantu badakwiriye gerareka nkwereke wowe uri kumbwira ngo ufite bari abantu uremera yuko njewe hagomba kujya mu bantu barenze batanu cyangwa icumi ngo njye nge kurata bari abantu isuko cyangwa ndabyemera ndabyemera njewe nyirizina niba njewe kwanga kuvuga abana banjye ntabwo ari suko ntabakunda ahubwo nuko mba ntashaka kugira ngo ndate ibintu bitagomba kuratwa mvuga ibintu bitagomba kuvugwa bitagomba ibyo biraza kukumarira iki wowe wowe wicaye aho ngaho sinkuzi nunzi nangiye kuvuga ngo mfite abana banaba umuhungu n'umukobwa papa wabo akora iki bigenze gute ubize ute kuwo muri kumwe ayo mahirwe yayageze sibyo ayo mahirwe yarayageze hari ibintu rero twebwe tuvuga ugasanga uri gukomeretsa abantu kandi wigize umunyempuwe nyinshi cyane wambona nicecekeye n'abaye seri ukavuga ngo akora umuntu ni umugome ntabwo ashoboka ntabwo ashoboka nigeze hari umuntu twari duturanye kera w'umurokore akaba umuntu usabana cyane mbese aho barwaye arajya gusenga aho barwaye arajya gusenga aho barwaye arajya gusenga umunsi umwe umugabo umwe aza kugira atyo ajyanwa umugore kwa muganga akubitaho icyumweru twari duturanye ndamubaza ariko se ko umugore wawe ntamubona bimeze bite ariko ntitwavuganaga kwa kundi nyine abantu bakureba bakagutinya akavuga ati sinamuvugisha ariko akumva wa wundi w'umurokore niwe yishyikiraho sibyo ndamaze se urabura amafaranga angahe kugira ngo byibura uwo mudamu ave kwa muganga arambwira ati nta mituweli dufite ndambwira rero nta bushobozi mfite habe namba reka nguhe ibihumbi icumi ubwo wenda uraza kwiyaranja sibyo yarumiwe yabaye nk'ugwa muri koma arambwira ati uzi ko aba bantu b'abarokore bari hano njye nta n'umwe ntagezeho mubwira ikibazo mfite ndamubwira nti rero sinkeneye kunyubaha sinkeneye kunamvuga nakoze icyo ngomba gukora nk'umuntu sibyo ibyo ngomba gukora biri mu nshingano zanjye ntabwo nabikoze kugira ngo umbwire ngo ndi umurokore kuba umurokore ni ku giti cyanjye ni njyewe muntu ugomba kumenya ngo njyewe umuntu turi kumwe se ndamufashane umuntu turi kumwe se ndamubwira ayahe magambo kugira ngo yumve yuko agomba gukomeza ubuzima aho kugira ngo ubwire umuntu uti wenda gutya na gutyo uratangiye ngo erega biriya bintu byakubayeho imana yarabishakaga imana niko yari ni igihe cy'imana kuki we kitakugezeho kuki we watinze kugira ngo kikugereho njye rero nahita nkubwira nti rero imana irankunda nawe ize kukugeraho urumva niba wapfushije nawe ejo uzapfushe arinde ariko ntimukazajye mutinya ariko uziko buriya umuntu aza akarira noneho akarira kurira cyane bisubiza inyuma umuntu uri gukora iki uri kuririra bimusubiza inyuma ariko muri wowe iyo ukomeye akabona nawe arakomera nawe aravuga ati ndakomeye uyu muntu unsuye cyane uzajye nk'ahantu bapfushije urebe buriya ushobora gusanga nyiri umuntu ameze atyo yatuje yiyakiri inkonkobotsi igaturuka hirya ikabira urumva ikabira mwana nyagasani ibyo urabyanga kuri ikabi njye nanakubonye ni ukuri ko imana ako kanya twahita dushwana ikabira noneho mukwabira na wa wundi amarangamutima arazamuka nawe agahita yibuka yuko yapfushije nawe agatangira kare ese ubwo umufashije iki urimo urarira n'ubundi buriya reka nkubwire umuntu uzagutabara wapfushije ntuzibwire ko ari we shuti kuko ni inshingano ze kuza gukura uwo mupfaho ni ukuri ntimukitiranye ibintu ntabwo abantu bose bagutabaye baje kugushyingurira ntabwo ari inshuti
nta nubwo ari uko bagukunze sibyo ahubwo baje kuvana uwo mupfa aho ngaho ngo agende ajye ahagomba kujya ari nabaje kugaragara ntabwo sinumva rero nibyo rero navugaga sinumva impamvu zavuga ngo umuntu wantabaye waje kunshyingurira ngo ni umwana mwiza ngo ni imfura ngo ni inshuti yanjye ngo niwe inshuti magara no ntabwo ari inshuti yawe yakoze icya kintu tuvuga ngo mu Bugande ho yutagiye gushyingura amasuka n'ipiki n'ibitiyo byose babizana iwawe bakabihakura uzanye inka urumva rero ni iki ni inshingano ntabwo njyewe ninjya gutabara umuntu nzavuga ngo uwo muntu ngo nje kumutabara kuko mukunzi cyangwa ari inshuti yanjye uhuye nzaba ngiye kumuguriza nzaba ngiye kumutabara kuko nawe ejo azaza kuntabara ntabwo rero icyo ari ikimenyetso cyerekana yuko umuntu wabonye ari kwirimba ari inshuti yawe reka aho nta nshuti irimo rwose uwo muntu yaje kuvana umupfaho Jennifer reka dusoze ku kintu kintu tuvuze ku byerekeranye nibyo tugomba kwitwararika tubwira abantu natwe ubwacu hari ibyo tutagomba gusohora ngo data uzi ko kanaka se afite se ngo mama uzi ko kanaka afite nyina se ngo umugabo wanjye uzi ko umugabo we amufite wese gutyo n'ibindi bitandukanye hari ibintu navuga ngo dufite byiza ariko bishobora gukomeretsa abandi nibyo Jennifer yatubwiraga nibiki bikurambira noneho hagati y'abagore bavuga abagabo babo abagabo usanga barata abagore babo reka tubyite gutyo nibiki bikurambira mu ngo reka byite gutyo no kuvuga ku mugabo cyangwa ku mugore niki bikurambira mu ngo ikintu kirambirana cyane buriya wenda cyane ni nko ku badamu kuko nibyo bintu twagiye tuvuga bigenda bikomeretsa abagenzi bacu ahanini ubisanga mu bagore kuko mu kabariho ntago wabihasanga kandi niho abagabo baba bateranye baba bari mu bibazo byabo abatavuga ibibazo byabo bakavuga bo barongoye cyangwa se nabo bashaka kurongora ariko ntabwo umugabo ashobora kwicara ngo avuge ati njye mfite umugore mwiza cyangwa se mfite oya ahanini ntabwo ndajya mu kabari ariko ntekereza ko ibyo bintu ni nibyo bivugwa ntabwo bikunda kuvugwa cyane nko ku bagore buriya ahanini buriya uri umugabo ariko nanone ikizakongerera kuba umugabo kubwo wari ufite n'umugore arimo kuko buriya uzakomezwa n'umugore umugore niwe uzajya agenda akavuga ati ariko murabizi ati umugabo wanjye ashoboye ibi n'ibi di sibyo ubwo nyine yagukomeje yakugize igitangaza niyo mpamvu rero ahanini ni ukuvuga ngo umugore umugabo wese niyo mpamvu uzashaka umugore mugakira mukagera ku rwego rwo hejuru kubera kandi nta n'ibindi mufite birenze ariko nanone kugira ngo umugabo abe uwo ari we bituruka ku mugore kuko buri umugore yabishatse yakwandagaza ukandagara ukabimbwa neza akavuga ati uriya murabona nta kigenda ati burya nyara no ku buriri neza akagwa aba yakurangije ariko kandi nanone yabishatse aravuga ati umugabo wanjye buriya ntimureba ati buriya aterura n'amabuye 20 akayashyira ku mutwe ugahita ukomera ugahita uba igitangaza sibyo niyo mpamvu ibyo rero navugaga nk'abadamu bamwe amagambo pe amarangamutima ni meza pe ni meza ariko nanone amarangamutima amenya ngo ndayakoresha ndakoresha gute sibyo kuko rwose ntabwo ngiye mu marangamutima yanjye nko kubeshya ntabwo njya nicara ahantu ngo mvuge ngo umugabo oya ahubwo ndabanza nkamenya se uyu muntu turi kuvugana ni muntu ki ni muntu ki kugira ngo mbashe kumugira inama y'ikintu akeneye mbere y'uko njyewe mvuga ikindimo wenda kikaza kumubera igikomere sibyo ukabanza ukamenya ko uwo muntu afite umugabo ukabanza ukamenya ko uwo muntu afite umugore sibyo kuko ntabwo umugabo azagukubita urushyi ngo ugende ujye kubwira umugore utagira umugabo ngo umugabo wanjye yankubise urushyi kandi we atamugira nawe arakubwira ati ngize imana nabona unkubita urushyi kandi ugiye kumutakambira ntabwo rero uzanga kujya kubimubwira mu rwego rwo kugira ngo utamwirataho ahubwo uzanga kubimubwira mu rwego rwo kugira ngo utamukomeretse sibyo bitewe n'uwo ari we buriya famiye yawe yo hari umuntu ubana nawe mu buzima bwawe sibyo
ibyo byose ntutinye kubivuga yego eh wo muri famiye yawe cyangwa se nundi muntu wisanzuraho ha handi waba utabyara waba ubyara eh ha handi uzamwisangaho ha handi ushobora no kumuhamagara utaranabyaraho na ushobora guhamagara umuntu utaranabyaraho namba kamugute nabyaye umuhungu nabyaye umukobwa kubera yuko umwisanzuraho umwisanzuraho ibyo byose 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 tuvuga haraho utagomba kubivuga muri societe runaka ntago tuvuze ko ibyo bintu tabivuga ariko ufite umuntu ubibwira nka mama wawe we ntiwatinya kumubwira ngo narabyaye kandi wenda yarakubyaye uri umwe kandi wenda abyaye umukobwa kandi yakubyaye uri umusore we yabuze umukobwa ntago watinya kumubwira ngo nabyaye umukobwa nta kuko ibyiza gushakira bibaho bihoraho umunsi kuwundi birenga nibyo we yifuza eh birenga nibyo wifuza ntushobora gutinya kimwe nuko namukuru wawe cyangwa mwene nyoko mushobora kuba mukundana akwifuriza ibyiza kabone niyo yaba atabifite wakavuga atari ko mwene mama bigire umuntu ntuzatinya kumubwira ngo ndi kugise kandi wowe ubizi ko atabyara yego ahubwo icyo twanze iki twanze kuvuga ngo njyewe ngiye mu bantu nsanze abantu bahagaze aho ngaho ngiye kuburana ngiye kuzana ibitekerezo byanjye kuko numva ko ngo bifite umumaro kandi abo bibwira mbateraniye aho ngaho harimo abari bukomereke harimo abakabaye bagukenera kuko bari kukureba gutya akavuga ati kuba uyu muntu wamugisha inama hari ikintu byamarera ariko yakumva imvugo yawe agahita yumva nta muntu ukurimo agahita guca amazi ubwo rero abantu tumenye uko twitwa unimvuga uvuga kuko n'umwenda ntabwo wakwambara costume kandi ugiye gukora ubuyede sibyo ntabwo wakwambara imishanana kandi utagiye mu bukwe n'umwenda ari umwenda tujye tumenya ngo twambariye n'umwenda ari umwenda uwambara ufite ahantu ugiye ese aho ngiye uyu mwenda urakwiranye ese biraberanye buriya n'imyenda burya nayo niko imeze Jennifer tuzi arasenga njyewe ndasenga ariko buri ikintu namaze kubona mu bantu ndi mu buryo bubiri ndi mu buryo bubiri ni ukuvuga ngo imana agera abantu benshi bayivuga hanini batanayizi sibyo ugasanga umuntu arakubwira ati ngenzi imana uwo muntu rero biranagoye no kumubwira ngo nta niyuzi kubera ko waba yaramaze kwemeza yuko ayizi ariko mu buryo bwe njyewe rero ku giti cyanjye ntabwo ndi umupagani sibyo ndasenga ariko kubigaragarira amaso y'abantu njyewe ndi umupagani kubera yuko urumba ntago mba nabashije wenda kuvuga ngo ngiye kuguruka ngo ndasenga ngo nderekana ko ndi umurokore runaka nsenga cyane kugira ngo bigaragarire amaso y'abantu kubera yuko ikintu ushaka kukubwira ku mana imana ikora mu buryo bw'ibanga sibyo ntabwo iyi saha duhagurutse ahangaha tukajya mu mujyi nakubaza ngo nyereka ikintu imana yakoze ukinyereka ntabwo ushobora kukinyereka sibyo ntabwo ushobora kunyereka ikintu imana yakoze si byose si imana yabikoze nyine kinyereke umbwire uti iki kintu sibyo iki kintu ni imana yagikoze kuba Jennifer icyo ahangaha ni imana yabikoze ngiye kukubaza iyi saha ndashaka yuko hari abantu muri iyi si bakora mu buryo bw'imana ikoramo nka perezida perezida turumva ngo imihanda yubatswe na perezida yakoze iki sibyo nyereka ahantu wari wambwira ngo perezida namusanze ahagarariye abafundi ariwe wubakishije inzu ushobora kuhanyereka ushobora kunyereka ahantu wavuga ngo njyewe nabonye ahantu perezida arimo ahagarariye abafundi arimo kubishyura imana rero nayo uko ikora ari byo nkubwira ngo ndi mu bice bibiri sibyo imana uko ikora mu buryo bw'ibanga sibyo wowe urakora ufite akazi sibyo ejo niwubaka etaje hariya njye ntabwo nzavuga ngo imana yakoze ibikomeye kuko sinkuzi nta nubwo nzi umutungo ufite nzavuga ngo gera adafite akazi sibyo arakora niyo mpamvu yubatse biriya ni umukire ariko wowe ku giti cyawe ni wowe uzamenya icyo imana yakoze ni wowe uzamenya aho imana yagukuye sibyo ni wowe uzamenya ngo imana yanjye yakoze ibikomeye nibwo buryo bw'ibanga rero imana ikoramo sibyo
ntabwo Imana ifata inzira ngo ivuge ngo ushobora kunyeka ngo etaje yubatswe n'Imana ariko ikorera mu bantu sibyo yeah. Uzakora wubake ngiye mvuge ngo gera adafite akazi keza ni umukire ariko ku giti cyawe ni wowe uzaba ufite amashimwe kujyana hariya kuvuga ngo Imana yakoze ibikomeye sibyo ni ukuvuga ngo rero Imana ikora mu buryo bw'ibanga butandukanye n'uburyo abantu basakuzamo sibyo ni nayo mpamvu wowe ushobora kumbwira utari ko uri umupagani ntabwo usenga sibyo kubera yuko utabona nashakuje nabaye umusazi sibyo yeah. Ariko ngiye ku giti cyanjye ndayisenga kandi ntabwo izaza ngo ikubwire ngo Jennifer yansenze nta nubwo izaza ngo ikubwire ngo Jennifer ni umukristo nta nubwo izaza ngo ikubwire ngo njyewe buri muntu wese ku giti cyagira uburyo avugana n'Imana hari abantu rero usanga mu minsi yashize ku mashusho media hari abakristo bagiye batukana mu buryo bukabije cyane ugasanga baratukana undi aratukana n'undi agatukana ukibaza utakuse iyi ni Imana baburanira cyangwa se n'umwana utaramenya gukambakamba cyangwa n'umwana ukambakamba utaramenya kugenda ariko noneho waza kubireba ukaza gusanga harimo business ni nayo mpamvu muri kwa gushaka abayoboke no gushaka kuba icyari cyo ni nayo mpamvu atukana ariko Imana batukanirayo ntabwo ibyayo biri ku karubanda irakora ku giti cyawe n'undi kore ku giti cye n'undi kore ku giti cye sibyo urumva noneho ugasanga baratukana umwe aratukana ibye undi atukana ibye wowe urasambana wowe uri umusambanyi urumva noneho ukibaza utase niba telefone yawe bayikwibye sibyo uraza kubibwirwa nuko uhamagaye ikaba numero kompyuta hanyuma wa wundi utekereza ko asambana uri iyo bamurongora utonekarahe kugira ngo uze kumenya ko wa muntu ari gusambana utonekarahe uwa mugani bamenye gute ko umuntu asambana oya niba wowe uvuze ngo kana karasambana mbwira aho utonekara igihe bari kumurongora kugira ngo umenye yuko njyewe ndi gukora iki kugira ngo tuze kumenya yuko ari gusambana ndumva aribyo byatuma gukora iki noneho rero icyo warumbajije cyo gusenga nibyo nakubwiraga ku buryo bugaragara ndi umupagani ariko muri njyewe ku giti cyanjye ntabwo ndi umupagani kuko mfite uburyo mvugana n'Imana kera abanyarwanda bajyaga bavuga ngo umushonje mbese sinzi ikintu navuga kuri aya madini ariho muri iyi minsi mbona ntabwo akorera Imana akorera leta akorera leta leta yihese akorera leta kuko impamvu akorera leta mu buryo nabwo bw'ibanga batazi oya akorera na leta impamvu akorera leta ni ukuvuga ngo afasha abantu bamwe na bamwe muri afasha agabanya zampfu z'abantu bapfa biyahuye kubera ibibazo mu buryo bwo mu mutwe mu buryo bwo mu mutwe noneho abanyarwanda bajyaga bavuga ngo umutindi ngo oya ngo umukene ngo arota ngo arye sinzi ukuntu babivuga ngo umukene arota arya urumva noneho ubu kuko afite urusengero asengeramo ararota arye namara kurota arya araza kurota atwaye imodoka kandi nta n'igare afite arajya kwa pasiteri pasiteri amubwira ati iryo ni isezerano sibyo ni isezerano ry'imana isezerano ritagira igishoro ntaho ritaniye n'umurwayi uri muri CH kuri guterwa serumu ejo satani azaba apfuye sibyo iryo sezerano ntaho ritaniye n'umurwayi uri guterwa serumu ejo mu gitondo satani azaba apfuye noneho ugasanga abapasiteri ntashobora kubwiza umukristo ukuri ngo amubwire ati isezerano rya mbere Imana yaguhaye ni amaboko yawe ni amaguru yawe ni ubwenge bwawe genda ukore Imana nigutabara izasanga nawe warahumutse mu bwonko umuntu akicara umwaka wa mbere uwa kabiri mu rusengero na dodo ntafite ahazi soroma ngo yicaranye isezerano sibyo ese isezerano ritagira igishoro ubwo iryo ni isezerano nta sezerano ririmo ndashaka kumenya iryo sezerano cyangwa ibyo bintu abarokore abakristu ibyo by'umusengero navuga ngo bikomeje kugenda bisa naho biba byinshi cyane tujye no kungu umbwire ukuntu bisenye ingo
hari abagabo tujye tubona buri munota ngo ngiye mu masengesho, ngiye mu masengesho, ngiye mu masengesho, ariko hari n'abagabo bayikora tutazi kugira ngo naba gore gusa. Icyo urakivugaho iki? Oya, iyo umugabo abikoze ntabwo bisenya urugo cyane nko ku mugore, kuko buri umugore ashaka kubyuka mu gitondo ati ngiye gusenga, icyumweru kigashira, icya kabiri kigashira, ejo bundi natonganya n'umugore twarahuye ashaka kumbwira ati ngo ngiye ufite akazi ngo ubonye bidakunda ngo wabivamo ngo ukajya gusenga Imana yo mu ijwi sesha, uzi ko uri mu buyobe buriya, uzi ko uri mu buyobe. Ese kubyuka mu gitondo cya kare icyumweru kigashira, cya kabiri kigashira, ujya gusenga urabizi neza yuko pasteri ukwigisha udashobora kukubwira ati wowe ubwawe wakoresheje amaboko hanyuma ukajya uza gusenga rimwe mu cyumweru cya kabiri mu cyumweru, nawe ubwo arakuyobya. Kandi uraza gutaha mu kandi kanya wirirwa ucyurira ngo abakoze ngo bafite ingo nziza ngo Imana ngo yarabahaye, yabahaye kuko yabahaye ubwenge. Icya mbere ni mu mutwe, gera udafite mu mutwe ibintu byose biba byagupfanye. Zero. Uzi ko buri umuntu niyo yaguha miliyoni icumi udafite mu mutwe buri zero. Yaguha miliyoni icumi udafite mu mutwe nta kintu uzakumarira. Noneho tekereza umuntu arabyutse igitondo cya mbere, ntabwo turwanya abantu basenga pe. Ntabwo turwanya abantu basenga pe, ni basenge, ariko noneho unatekereza utari ko se ndasenga mfite iki? Mfite iki? Wowe urajya kubaza Imana ngo urampe iki? Urampe iki kandi yaraguhaye amaboko? Urampe iki yaraguhaye amaguru? Yaraguhaye ubwenge? Umuntu akakubwira ngo icara ku isezerano, umwaka ukarangira, uwa kabiri ukarangira wicaye ku isezerano. Nose isezerano rirenze amaboko yawe niri? Isezerano rirenze amaboko yawe niri? Ugasanga rero mpa buriya niyo mpamvu rero uza gusanga impamvu birirwa batukanira ku social media bakirirwa bacyurirana, ntabwo ari uko baburanira Imana, kuko Imana baburanira ntabwo ari igitambamuga, ahubwo ninda wese kurayishye. Njyewe bambone ko ndi mwiza, abayoboke bazaze mbona abafana, nanjye nimvuga ibyanjye babone ko ndi mwiza. Ugasanga rero amashyari ariya mashyari ari mu madini, ujye wibuka yuko mbere yuko bari abantu babona mu ishusho yuko ari umurokore, banze umubone mu ishusho yuko ari umunyarwanda, kuko ni nawe uzateza cya kibazo cy'ubunyarwanda rusange abantu bose kikabageraho, kizabanziriza ku ideni n'ikirangira kigehe kige no ku baturage basanzwe. Jennifer, hari abo tujye twumva ngo basenga ariko ngo banasamba, basenga ariko banywa n'inzoga pe bakaba basinzi kwihishwa nyuma bikamenyekana cyangwa ntibimenyekane. Hano turabafite benshi cyane byagiye bivugwa b'abastari ngo bahora mu mageto kandi ari abantu biyubashye cyane mu nsengero, barawuba ahantu hose barabuba, ariko bahora muri ibyo bintu guca inyuma, gucana inyuma, gucana inyuma, gucana inyuma. Icyo kintu ujye ukibona urakeza? Oya, n'ubwashize ku mashusho media hagiye haboneka abagore benshi cyane, ugasanga nyine ari byo navugaga ngo bamwe barasambana bagacyurirana, ukabona ni ba bantu badafite gushyira hamwe ngo bavuge bati reka duhamagare tujye hamwe twunge uyu muntu tumubaze ikibazo afite, ariko ugasanga umwe yagiye kuri social media wowe urasambana, undi yagiye kuri, noneho ugasanga byabaye uruhererekane. Ariko nanone wareba neza kwitegereza ukaza gusanga niba umuvugabutumwa umwe yaravuzweho ubusambanyi byanga byakunda, babagabo bafite abagore b'abavugabutumwa najya kuri social media n'ubundi bizavugwa ko yasambanye, kuko umugabo azagira cya gishyika avuga ati wowe ugiye kumera nka kanaka, nawe buke yitwa indaya, nawe ugiye kumera nka kanaka, nawe buke indaya kandi se. Reka nkubwire, ni ukuri singiye ko kubeshya. Abagore nabonye ku mashusho media kandi nabavuga butumwa bari mu bibazo by'uburaya, sha nta kintu bamariye sosiyete n'ukuri, nta kintu na kimwe bayinjiriza, nta n'icyo bayihombya, baraho nimbura mukoro zo kwirirwa baterana amagambo. Ni ugutwika gusa, ni ugutwika, biriya ni ugutwika, kuko ntabwo ushaka kumbwira ngo umuntu arasenga ngo kandi ngo ese wenda uriya yasambanye, nawe uri umukristo, uri umupasiteri, nawe ugiye kwicara hariya, nawe ugiye kumutanga ngo nanjye ndabizi kwasambana.
nundi na waraje ati kandi nange ndabize nawe yarasambanye mwahuriye kadirake mwahuriye mukabyiniro runaka kuko ntago wamenya ko umuntu yasambanye kandi mutajyanye ntago byashoboka rwose urumva rero byanga byakunda ashaka kuba no munsengera aho ngaho habamo za kadirake ntitubimenye nukuri pe nukuri zishobora kuba zinarimo nise ubundi kuki turyarya kuki tujyanye kuko gusenga kandi mu byukuri uhora mu mageto usambana kuki turyarye twameshe kama sha nabwo rero ibintu byo gusambana nabwo wapfa kubimenya usibye yuko ntago wamenya ngo kanaka yasambanye utajyanye nawe ahubwo ikigaragara kukibo nk'abakozi b'Imana nk'abantu bubaha Imana kukibo bishyira ku karubanda kukibo bumva yuko bakwanduza idini ryabo bakavuga bati twe ariko idini rya DPR niryo rijya rigira defo cyane yego nukuri idini rya DPR niryo rigira defo kurenza yandi madefo yose kuko buriya niyo ukurikiranye ku mashosho media abo birwa baterana amagambo usanga ari DPR nta bisilamu wabonamo nta modivantiste wabonamo nta mugaturika wabonamo ariko ukibaza ngo iri dini ubundi rifite ikihe kibazo rifite ikihe kibazo kuko baranabyemererwa no musengero ziko ushaka kujya muri ADPR ugasanga pasteur arimo arigisha kuri indi dini aho kugira ngo yigishe ku bakristo ababwira ati mwebwe mwebwe murakora iki mwebwe se ni musenge kandi none insengero zisigaye ziriho impamvu nakubwiye ngo ziri mu bintu biri kugabanya impfu ziterwa no kwiyahura kubera ibibazo by'abantu urajyara bakakwigisha ngo ubonye imodoka ubonye inzu urakize isezerano ukaryicarana wabuze na dodo isezerano uraryicaranye sibyo umbwira umupasiteri udashobora kubwira umukristo ngo amubwize ukuri ati genda ugiye gukora ufite amaboko ujye uza hano rimwe mu cyumweru sibyo ugasanga umupasiteri aricaye ati njyewe atabantu nta kintu bamaze ati ntabwo ntimukishinga abantu atabantu imana atari umunsi imana izagufasha ati kagutsindira abanzi bawe uwo wita umwanzi akwita umurozi kandi ba bantu babiri bicaranye mu rusengero ese pasiteri uri kwigisha nde muri abo bantu babiri harimo uwita undi mwanzi harimo undi wita undi umurozi kandi bose baricaranye kandi wowe urimo urababwira ngo hari umunsi imana izagutsindira umwanzi wawe sibyo izamutsindira umwanzi gute ukajya kubona ukabona ku mashosho media umuntu arigisha ububi bw'abantu abantu imana abantu bazagenda bazagaruka abantu ni babi ugasanga umuntu umwaka urangiye yigisha ku kibazo cy'abantu ese ukibaza utakuye umuntu ko namubonye kuri shosho media umwaka utahavuga ku kibazo cy'abantu babi sibyo nubu nkaba mubonye avuga ku kintu ku kibazo cy'abantu babi ese abanza afite nabe cyangwa harimo n'aba leta nabyo bikakuyobera ukibaza niba harimo n'aba leta bikakuyobera sinzi rero aba bantu ni ukuvuga ngo nta mbuto batwerera noneho ikibi cyabo ni uko babijyana no ku mashosho media bagatukaniraho umwe yavuyeho uyu munsi ejo undi yasubiyeho ejo bundi undi yasubiyeho akogera uzi ko buriya hari ibintu ushobora gutekereza wowe ukava ku myaka 30 ugahita ugera ku myaka 60 ntabwo bishoboka bidashoboka ukava ku myaka 30 cyane ugahita ujya ku myaka 60 nitwe ko ufite imyaka 60 cyane mu bwonko no mu mutwe hahandi uzasanga umuntu yicaye akicara atari ko njyewe ati njyewe ati ubu ngubu ati abarozi barandoga ati barara bazenguruka inyuma y'inzu ati mu gitondo nahuye n'umuntu antera umwaku nahuye n'ipusi ntera umwaku noneho ugasanga muri we arahora mu bwonko bw'ameze nk'umukecuru kandi ari umwana mutoya cyane sibyo noneho ukibaza uti se ese umuntu utabasha kureba n'urushishi agutera umwaku gute mu gitondo umu ipusi itavuga koko inyamaswa itavuga igutera umwaku gute aho rero niho uzasanga umuntu ari mu maganya kuruta uko areba ikintu gishobora kumuteza imbere barandoga amaguru yajemo ibinya abarozi barara bazenguruka inyuma y'inzu urumva bararanziza ko nsenga ibiki n'ibiki ugasanga umuntu yarashaje yavuye ku myaka 20 ari kuri myaka 70 mu bitekerezo yarashaje
Sibyo. Nko wawe wamushishikariza kujya gusengera no Madrid. Oya gusenga wenda yasenga kubera yuko nta ngiye cyo ari ikintu ngiye njya mvuga cyane. Ntabwo pasteur kuba sambana cyangwa se kuba yakora ibikorwa bibi ntacyo bitwaye nyine. None se ko atubwira ijambo ryiza tukarigenderaho ukazarinda upfa rirwe ari ukiri mu isezerano. Bikatuma utidoroga cyangwa ngo ugapfana icyizere hari icyo bigutwaye njyewe niyo nagusanga usamba nari uri umupasiteri ntabwo byambuza kuza mu rusengero rwawe si uburenganzira bwawe gusambana nanjye ukaza kumbwiriza ijambo ry'Imana kukumane yanjye nose bihurira nose njye ko ndi kuvuga gutya ibyo nkora wowe njye urabizi ni ibiki ukoraze nyine urabizi nonese hari uwo nshaka kuvuga ijambo agafashwa ariko bidakuyeho yuko ibibi byanjye ngomba kubigumana bidakuyeho ko utandukane n'ibyo uri kuvuga hari umupadiri kera ngo ajye kuvuga ngo mwumve ibyo mvuga nimurebe ibyo nkora cyane ibyo njye mvuga bitandukanye n'ibyo nkora sibyo shobora kuba ndi kubikora none se reka nkubaze nose nta muntu wagirira neza ukamufasha kandi watabishobora neza neza ugakorera umuntu ikintu watashobora ariko ngo n'abantu birwa bigisha ingo nziza kandi izabo zirarazishye hano kuri social media ngo nibo buzuyeho ibyo byoroshye bigisha ingo nziza bari foto zabagira gute ako ngo zirarazishye ariko nta kintu bitwaye niba ashoboye kugira ururimi rwiza rwigisha abandi bantu ariko ntabwo cyose ibyo cyane ibyo bikamunanira nawe ubwo nyine ashaka abandi bafasha ashatse arimo gushaka abandi bantu bashobora kumufasha kandi abantu bose bazi ko ari mwiza ntabwo ashaka gushaka kumufasha nyine niho cya kibazo nyine kiri kandi uzasanga umuntu ari umukristo umwako karangira avuga abantu babi ukaba utashobora kugenda ngo umubwire ariko wafashe umwanzuro wo gusenga ugafata umwanzuro wo kureba ibyawe abantu ukarekana nabo icyo gihe uwo muntu ntabwo ashobora kukumva kuko azakumvisha yuko ari umukristo nyamara kuba umukristo ariko nawe ni umupagani kuko ibyakabaye bimugirira umumaro ntago abitekereza ahubwo ahora atekereza ngo abantu ni babi ngo umuntu nakwanga uzamureke ngo nagende uzamureke azaba agiye ugahora muri ibyo mwako karangira agatima kabi gusa ni agatima kabi ugahora muri ibyo ukibaza uyu muntu wa mugani azakora ryari akora ryari ukumva rero niyo mpamvu rero uza gusanga aba bakristo impamvu barwanira kuko ntabwo njyewe ikintu njya ntekereza hari ibintu ujya usanga ugasanga abantu bishyiramo ugasanga nabyo byababereye ibindi ese ubundi niba uri umukristo ukaba usenga ukaba uzi imana ukorera iyo ari yo sibyo ukaba imana ukorera atari yo kwirirwa uvuga ngo urahanganiraho n'undi muntu wakoze ibikureba wakoze ibigufitiye umumaro ibikureba iki nicyo kikwereka ko ba bantu rero nubwo basenga bararwanira abakristo kubera ko hari icyo bakuramo sibyo naza kuri social media akaza kwerekana yuko afasha abantu sibyo akaza kwerekana ko afasha abana baba diaspora baraza kumukundira ibyo kandi noneho mu bantu imyumvire irimo isaha imyumvire irimo ni ya myumvire uri gusanga arashaka umuntu umubwira ngo Imana izagutsindira abanzi ngo Imana izagutsindira umwanzi wawe ngo ahari hose ngo imutsembe uwo mwanzi aba ari uwuhe noneho ugasanga nibyo bintu abantu bari gushaka kumva mu matwi yabo kuruta uko bakumva ijambo ry'Imana kuruta uko bakumva ikibagirira umumaro wakumva ngo umuntu uri bumubwire ngo kandi abapasiteri ni naryo jambo bari gukoresha bari gukoresha ugiye gukira Imana ikwe igushyira hazatsindwa umwanzi wawe bizagenda gutya urumva bari gufata amarangamutima n'ibibazo abantu bafite n'ububabare abantu bafite n'ubukene abantu bafite urumva bakazanamo bya bindi abantu bashaka bakaba ari byo bavuga kandi nk'umwanzi akenshi iyo uvuze ngo umwanzi ni umugabo tujye gutandukana tu oya sibye n'umugabo n'abandi bantu bose b'abaturanyi uwo muntu icyo gihe niba wa muntu uzasanga muri karitsiye atumvikana n'abantu atajya agira umuntu yumvikana nabo ariko ugasanga bahanganiye kuri icyo kintu ariko icyo kintu uza kugisanga muri sosiyete cyane kuko no mu bahanzi ugisangamo ugasanga Gerard baramubajije se Gerard umunyamakuru wumva ukunze cyane waba waragufashije kugira ngo ubu uri uyu munsi ninde ugasanga uvuze umunyamakuru wayavuze ku bwa Kayibanda ese wavuze ko ukunda nita pendo wavuze ko ukunda nita pendo kandi ukorana
yego ugasanga babajije umuhanzi bati se ubundi nk'umuhanzi wabara gufashije kugira ngo byibura ugira aho ugera ha ukora ibyo ugomba gukora uwo wagendeyeho ninde ugasanga Seba nani ukumva avuze rutabana wavuze kukunda Knowless bigutwaye wavuze kukunda Knowless bigutwaye ko nubundi petie afite atari we wari muhaye suko se uvuze ko mukunda bigutwaye noneho ahubwo wakurikirana n'indirimba arimo kuririmba ugasanga ntabwo ari byabye nimba nk'aba bantu ari kuvuga arimo araririmba ibijyanye n'ibya wa muntu yanze kuvuga n'ishyari noneho ugasanga ayo namashyari aravuga ati neza kuvuga ko nkunda Bruce Melody ndaba mwongereye ipeti ndaba mweretse yuko ndi munsi kandi nubundi ipeti afite si wewe wari muhaye wavuze ko mukunda bikagiye byakagiye ibyo bintu rero nibyo uri gusanga mu bantu nubundi nibyo uri gusanga muri abo barokore kuko ba ari imana nyirizina ari mashakisha nta zindi nyungu areba ntabwo yajya guhanganira kuri social media avuga ngo uyu ni mubi ngo ni umusambanyi arasambana iyo asambanye iyo bamurongoye utonekara he utonekara he hakugira natonekara ni gute ujye gusambana warangiza ukajya mu ijambo ry'Imana ukajya imbere y'abantu ati wisambana gusambana ni cyane kandi uwo bikora none se bikureba hiki birande impamvu bitakureba rero umva impamvu nyine bitakureba nanone sibyo icyo ukeneye si ijambo ry'Imana ariko riturutse mu muntu Riturutse muri nde? Umuntu Imana yari haye. Yari haye. Ariko noneho rero abo bantu uzamushaka uzarinda kubita umutwe hasi utongiye kumubona. Urumva? Oh yes. Uzamushaka uzakubita umutwe hasi. Nta muntu kibaho ugikorera Imana. Urumva? Cyokozi ubufasha bari gutanga bari gufasha abaturage ba leta. Bisanzwe. Niba umuntu aje ari umukene arindushye ukamubwira uburyo afite isezerano ryo kubona imodoka n'inzu hari icyo ukoze. Ugabanyije zampfu ziterwa no kwiyahura. Ugabanyije kwiheba. Ugabanyije kwiheba. Sibyo? Yeah. Ugabanyije abantu barwara stress cyane. Wa muntu akicara umwaka ukarangira. Sibyo? Ntafite ikintu akoze ategereje ko Imana izabizanika ngo bifite aho bizaturuka ngo inzira z'Imana zirenga igihumbi sibyo zirenga igihumbi se zizagusanga mu buriri zirenga igihumbi se ntufite ukuboko ntufite banzu ari ibintu biri ku mubiri wawe abandi bantu badafite barakufite uko amaboko abiri ubara amaso abiri ubara ubwonko bwavutse ari buzima utari debile ubara amaguru hanyuma umbwire ko zanzira igihumbi zitarimo ntabwo zirimo ubaze neza izo nzira zirimo ariko ijambo ry'Imana rero ni ukuvura mu mutwe gusa shane none ni ugukina natwe mu mitwe gusa none segera nkubaze ubu wabo ufite gusenga Imana muri wowe uvuga uti ngenda senga Imana sibyo wakumva umuntu avuga hariya ngo ntabwo nsenga ukajya gutukana nawe wajya gutukana nawe mureke nawe afite igiheke sibyo niyo mpamvu nakubwiye ngo mubigaragarira amaso y'abantu ndi umupagani ariko mu buryo Imana ikora uburyo ngiye mvugana nayo ntihagire umenya ko navuganye nayo ngiye ndi umukristo sibyo kandi hari ikintu Imana yaduhishe hari n'ikintu Imana yadukoreye cyiza ngiyewe njye mvuga ngo tujye dushimira Imana yatumye iminsi itabasha kuvuga cyangwa itabasha kubona kuko niyo yakabaye ivuga ibyanjye urumva iryo niryo banga Imana yangiriye kuba iminsi nabayemo itari kubasha kuvuga sibyo njyewe ntabyivugira ntawe uzabimenya ariko iminsi iri kumbikira ibanga iryo niryo banga Imana yakoze iki yadukoreye rikomeye sibyo niba rero ufashe umuntu mufashe mu buryo bwo kuvuga ngo ndamufashije ubikuye ku mutima wumva ukoreye Imana ariko wimufasha mu buryo bwo kugira ngo uze kwereka undi muntu yuko ndi gukora iki uri gufasha umuntu kugira ngo nawe agufashe ese ubushobora kuvuga ngo njyewe ngo mvuye aha ukaza ukambwira ngo njye ngiye gufasha umuntu runaka ngo none nari nkeneye ko mpa ubufasha niba utabishoboye wabiretse wajyagahe kuki wumva yuko nanjye naguha ubufasha bwo kujya gufasha undi muntu kandi nanjye mfite abababaye uzi neza yuko wowe ubwawe uvuze uti njyewe Gerade ngiye gukora inkuru zo mu muryango wanjye uzi ko umwaka warangira nta muntu uratumira ari abantu bo mu muryango wawe gusa
uri kumva ukuntu abantu baba bafite ibibazo ntabwo ari ngombwa yuko wenda babivuga cyangwa tubivuga kugira ngo turuhuke imitima urumva ariko uburyo Imana ikoramo nibwo abantu bagakozemo niba ubwiriza ijambo ry'Imana aribwiriza ariko wishyiraho no guhangana kuko Imana uburanira ntabwo ari igitambamuga kitaramenya gukambakamba nta nubwo ari igitambamuga kitaramenya guhaguruka sibyo wijya kuburana ngo ugere ubwo imitsi yawe irega ngo urimo uraburanira Imana ahubwo wowe reba ibyawe reba ibyawe kujya kumva umuntu arakubwiye ngo ihangane cyangwa se umuntu wenda yapfuye ngo ihangane ihangane wowe utegereje ibyawe kuko undi we yamaze kubibona sibyo ngiye ntabwo nabwira umuntu wapfushije wapfushije ngo ihangane kubera ikize yihangane kubera kuko yapfushije wakwihanganye se wowe utegereje ibyawe ibihe se none se byamubaye wowe ntubitegereje yihangane kandi yamaze kubona ibye cidi ibyo none ndubatari sawa iyo myumvire nshize mukuri rero mukuri kutarimo amaranga mutima y'abantu ubundi kubwira umuntu wapfushije ngo ihangane uburi kumwongerera ibindi bibazo wowe utari bukemure n'ubundi cyakoze sibyo ushaka gusanga umuntu buriya njye abantu bajya bambwira akambwira ati wowe uri seriye ntuvuga ntugira gute ariko reka nkubwire kuba seriye hari icyo bimfasha kuko ngize amarangamutima nanakwiyahura nabanza nkakurura bya bibazo byose nagize mu buzima bwanjye ya marangamutima agahita anyerekeza kuvuga ngo ibi bintu ntibishoboka ni gute naba narabayeho muri ubu buzima ni gute naba ntararezwe na mama ni gute ugasanga ndiyahuye reka tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu tugushimire kubana natwe twe tugukumbuye uyu munsi duhaye icyo twita isomo rya ruhago wakoze cyane kubana natwe mu kiganiro Imana iguhe umugisha twongeye dutange nimero ya telefone yawe nta birenze ni 0788555418 uwifuza nimero ya telefone ya Jennifer tujye tuvuga ibyubaka twajye kuri WhatsApp kuri Jennifer tujye tuvuga ibyubaka twajye kumuhamagara bisanzwe tuvuga ibyubaka ngo nibwo buzima mwakoze cyane kubana natwe mu kiganiro Imana ibahe umugisha nitwa Rwemimbabazi may God bless you.